bikabije cyane kazi kambanye kenshi twabona umunsi wo kuganira cyangwa se ntabwo mbese navuga nanjye gukumbuye ntabwo nayoboka kubona neza ntabwo byoroshye reba iki kinyejana kirimo kuraiyo rero no barimo kumuraje ngo ngo bagiye ibyo mu rugo mumenye ibiki ubona ntabwo ari keza ntabwo nyibyo mu rugo se iminsi ngiye mwaranshonje I'm going to go to the house. Uri kunyumva? Uyangane kuwa mbere tuzongera tuvugane. Murakoze. Ntabwo biba byoroshye. Hari ukuntu akazi kaba kenshi ariko nanone ntabwo tugiye kugira urwitwazo hano si mu rugo rumeze. Mu rugo se hari igihe habura ibibazo. Ibibazo ni ibibazo. Dore nsigaye njya guteka nkabura. Iki se? Ukabura iki? Ntumenya ikintu kibuze mu rugo, ntumenya ngo abana baryamye, ntumenya ngo bariye. Wowe kumva ngo wazanye amafaranga kujya ku ishuri wumva ko bihagije. Ubona ubure inshingano zose twazivamo. None siko natwe biba bitakoroheye. Kuma ntekereza nk'abana minerivari zava hehe. Natekereza nti ejo bundi tuzajya kwa muganga. Kuzamu biruhuko, noneho uzamenya ngo barageze mu rugo. Yegegegege, mu biruhuko ngomba kuba ndi kumwe nabo ariko nanone bidakwiye kujya gushaka ibyo bari. Nose mu ndabo zasiga ku ishuri. Yewe. Ibibazo biba biri mu rugo fagitire y'amazi nabwo ngeze mu 140 n'abana barampamagara ku ishuri ati dadi papa twohereze ntabwo byari icyo akoze nyabereye gushaka undi mukozi sheri uno musaza none ndabyumva no kurya ni byiza ariko si umukobwa wacu niko sha ndio muri muri telefone ndio wise sa ejo nawe numva ijwi ryawe hano nubwo natakina naniwe nararyumvise ejo bundi nabwo nararyumvise witaba telefone ubwo numva ko ari gusura umubyeyi mama wawe ko umukumbuye none ndabona uri muri telefone pepe urimo uraseka ngunda twagushingiye ari mu masahane ari wate ari wenyine se wese kuza ukaba navuga ngo mpoze amakuru ngo ni ibiki ngahumbi umukobwa yarakukaye dore yaje n'ibintu byose biga kubyo byose mu cyumba yarabukaye yaje kugira ati yarabukaye yarahunze umugabo umugabo se mutwaye papa ngiye kiriya kigabo nawe kirambira n'abagabo batanu n'ingo zirarambira na se ahubwo umuntu urya mwicariye umwobo uziko duteka ibi mwese uteze ngo ngunda iminsi myinshi wa sawa ehe gucamo mu rugo mu rugo se urukubiza urabona byacamo gute nyine ntabwo byoroshye byo mwe umugore yaragutaye urusiga urukwirukankana n'abana yewe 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 uzi ukuntu ari ibibazo bikomeye ariko rero ngunda dore ibintu aho bigeze umuvandimwe wanjye uri inshuti yanjye mbabarira uhindura imyitwarire umugore naramukaje uhindure rwose gahunda mwana wandagerageza aho kugira ngo umugore agufate nk'umuntu umunaniye kubera inda wagabanya amafanti ndagerageza gerageza urebe ukuntu wagabanya niba ari ibiryo erega buriya wajya unakarya akaburoshete mu kabari wataha wagera mu rugo ugakoramo dukeya ukagiye ntanamenye uko byagenze rereka nyine nce bugufi nuko nca bugufi we komeza ubingiremo unsabire unakambire byose njyewe si ubukwe ngiye kumuganiza umugore wawe tu mujya muko nta wajya ubaza mama wawe abana b'iyi minsi utari wakora ku buryo yateke ibiro bitatu by'akabungu umugabo yanyuze akabivuga ngo ukongeraho n'ikiro cy'ibirayi kiviriti si ubwo izo mbaraga nta zibana zo kuzera nshya wowe kuba wari izo kubihaha ariko se mukobwa ubu koko urabona igihe ugezemo ko wabaye umugore reba ibintu uba wiyambitse ngaho uri mu matelefone ibintu ubwo si ubwo umenya ko wabaye umugore indangagaciro z'umugore uraziyobewe koko ako mama nawe mujye mwumva ni gute umuntu azajya arya nk'uwicariye umwobo ndetse ushaka umugabo utarya ariko nawe tekereza uzi ko uko duhahira abantu muri urugo
ibintu turya mu rugo ntabwo byatunga nabo bano baba mu rugo bwa bimara nono niya mpamvu ibiryo turya duteka mu rugo si tuvukana n'abana batanu n'aba ngaba hano nyine ibiryo turya mu rugo turi babiri tubirya nyine mwe mwabiri icyumweru none kuvuga ko icyagukuye mu rugo no kubera ibiryo umugabo ari yarabishimiye ndarangunda ngira naramaze no kumurambirwa avuga ngo izina ryo muntu koko sha arahara se cyane agahaha kiraha ariko kiba kiraho ngiye kinesha umutwe mba numva na wapi araguhahira ariko ariko se ngewe ndi umukozi we ku buryo nzajya nteka ibiryo byose niko mwigize inshinzi murakaza niko kwa mukobwa ko nakureze neza ntakureba nkwigisha umuco ntakureba nkwigisha kuba nayo yarakumva hasi ugomba kuvuga umugabo ararya iyo nakora mu rugo kuko nta n'isoni ufite ariko mama wowe wasanga ibiryo bitatu by'akawunga sinabonye usanga kimwanya uzi kumvira nani urese ubwo bitatu by'akawunga ni ikigo cy'amashuri mba ari guteka rero umwana wanjye wenda urugo rwo rurimo ibibazo ariko ako kantu ko guharikana ni kazi nta muntu muri iyi si warya ibiro bitatu bya kawunga n'ibiro cumi by'ibirayi papa ni ukuri ntabwo mureze kuko nakureze neza nkakurera nk'umwana ufite imico nkakwigisha imico yose uko ugomba kuyitwa ubu itangiye gusebya aho ugeze gusebya umugabo wagushatse mama ubwo urumva njye najya gusebya umugabo wanjye twabyaranye noneho dufitanye umugabo ufite ubwo ko aba afite abashyitsi mu nda wanga ariko ku buryo by'ibiro cumi nawe iki cyangwa aba ariko kubwira umukobwa njyewe ufite n'ukundi ukunda kwigira wavuye hariya imyenda ntayigira ushaka ko uriya mugabo uguhanze ariko nanone ntiwangumira mu rugo ubwo siko wana siko mureba ko mubiganiraho mbese uragenda gute umukobwa muzima yategeka akavuga ngo ataye urugo kubera erega burya umukobwa wagera ku mubwire umugabo nturya umugabo nujya akagira imbaraga zo gukora akazi kose akagira imbaraga zo kukwitaho nase ushaka wa wundi uzajya wirirwa yicaye akaza akarya ikiro cy'ibyo birayi cyangwa n'inusu niwe ushaka ako mama tekereza uko yanze no gushaka umukozi si ubwo ngubwo azi uko ngiye ntacyo umukozi w'abantu babiri se wiki imirimo uba utakora mu rugo iwawe ni nyine si ubwo urumva ukabona ko si ntanyanga asonga njyenyine yaba akwiye gushaka umukozi we bamutekesheje ntanyanga avuga ngo nabase ubwo mufite ko muri uru rwanda mu bukemuye ngenda urumva adashaka kongera umukarani w'iwabo ntabwo ari cyo agambiriye yewe ndabona hano ahubwo nawe ubwawe sinzi ikibazo ufite gukomanga umuganda uryamye usimbize mu gihe kigabo nka kirangiye kigabo nka kiriya kimeze turebe n'icyo twagikoraho
sinzi niba yarababwiye ko ntabwo maze iminsi ndi mu butumwa bw'akazi nkaza nijoro uno munsi mu kanya gato nibwo nsa naho nari ndimo mubaza ese amakuru ko mubona hano ibintu nk'ibyo twari gutarabigana mu buryo burambuye ariko ubwo muje ibyo aribyo byose twagira ngo tubyo twabyumva nibyo ngo ntazibana zidakomanya amahembe uyu mugabo n'umufasha we baje kugirana ikibazo gusa umugabo ngiye yakimbiyeho numva wagira ngo ni urwenya nabanje no guseka rwose nabasi ibyo bintu bibahora abandi birirwa barira ngo babuze ibiryo none urugo rwuzuye ibiryo umugore yagiye ngo kubera barye byinshi ariko nabaye nk'ubimuganiza ndavuga ati wagenda tukumva niba ari cyo kibazo ugasaba imbabazi ukabwira n'umugore wawe kiri azajya gutekera wenda n'imbere ya siwo bukwe bakaguha igisorori bazajya bakugerera niba ari ibyo wenda wasanga uyu mugabo yambeshye nta se wo mu by'ukuri ugiye kuvuga iki kibazo gihari ari cy'ibiryo ntayo ni uko uyu mugabo yambwiye ko ngunda karame mubyeyi mu by'ukuri twadusabye umugeni twahamagara abanyirasengera abanyirakuru n'abandi bose bakaza n'inshuti n'abavandimwe umugeni tukamuguha uyu mugeni akaba agiye kumara icyumweru hano ku makuru nahawe ese wabuze ibyo umutungisha ese waramunenye umwana wacu ubusembwa yagize ngo tumuhe umusubizo wabo ubusembwanya bake yego murakoze babyeyi bivuga nk'uko urya wicariye mu rwose ngiye ibintu byinshi byose ndabyemera bivuge nyine n'ibyo mbeshya n'iby'ikibazo rwose bivuge yego murakoze babyeyi mu by'ukuri uyu mudamu nta kindi kibazo cye ntacyo rwose ntacyo mushinza uretse wenda uburyo bw'imiterere yanjye yuko nkunda kugira ubushake mu kurya ariko rwose iyo wanjye nta nzara ihari ndahinga nanjye ubwanjye ndakora ikintu bita ibiryo ntabwo iwanjye cyari ikibazo nta n'umwana wanjye wigeze ujya mu muhondo ntibiratuma siba mituweli n'umwaka n'umwe ndarya ariko nanjye ngira igihe cyo gukora ntabwo rero wenda nari nzi ko hari indi mpamvu yaba yatumye aza hano atari iyo ariko nimba ari iyo rwose muragira uko mubyumva mubyeyi nta kindi kintu namutwaye uretse gusa ko rwose ngo mbasha kurya ibiryo ngo bitari bikeya ngo byakariye abantu batanu n'amagambo nk'ayo ejo bundi nibwo yanyuriye ku musozi aho ngo ngunda ngo ujye nk'abafite urubyiruko mu nda urumva kumbwira ngo mfite inda ngo wagira ngo ni urubyiruko nororeyemo nuko ibintu nk'ibyo bikomeretsa ariko papa nanjye wanyumva yanze gushaka umukozi ngewe ibiro bitatu by'akabona urumva nanjye mbisonga n'izi mbaraga zizagira yewe byaba byavamo ngeze nk'umukozi gusa kumesa ni ngewe umesa ibintu byose ngewe ubikora yarangiza akamfata nk'umukozi uko yiboneye yarangiza akarya n'ibiryo nk'uwicariye umuntu ni koko muganire nk'abana ariko burya ngo aho waje ubwanwa ubwana buba bwahunze mukwiye kuba mutekereza hariho hano niho urugo rwanyu mugatekereza no ku hazaza urugo rwanyu mukanatekereza no ku bazabakomokaho bene mwebwe byaba biteye isoni umugore ashobora kwanga umugabo ngo umugabo yariye cyane mu gihe afite ubushobozi bwo guhaha mwana wanjye reka nkubwire nuko papa nawe uramushyigikiye umugabo ni uwariye ariko nanone udakora ntakare papa ku buryo yariye ibiro bitatu by'akabungu kamushyigikiye niba ushaka ibiro umunani gerageza n'ibiro makumyabiri akaryamo umunani agasigara cumi na bibiri nawe ufite hirya n'ubakomoka hazaba n'ibyo kurya natwe twese mwana wanjye ubona tungana gutya twarariye ariko ntabwo tujye duhura n'ibyo ku musozi ba mama wanyu mama wawe yarihanganye ntabwo ari uko tutarya iyo ushobora gukora ukoresha imbaraga nyinshi ugahaha byinshi
murankurikira ugahaha byinshi ugakoresha imbaraga nyinshi muranumva ibyo uri kuvuga yego turabumva ababyeyi iyo umuntu yahashye byinshi akuzuza ibigega abasha kurya ndetse agaha n'inshuti papa utishyigikiye n'umudirimo ubundi ukora ararya ahubwo udakora ntakarye ariko umuntu wakoze umugabo wakoze agakoresha imbaraga nawe akeneye byinshi kugira ngo imbaraga zongere zisubire mu murongo noneho nanone ikibazo cy'imirimo myinshi icyo ni ubujyanama bwanyu ubwumvikane bwanyu bitewe n'ibyo mukora bishobora gutuma mushaka abakozi babafasha kugira ngo mubigezeyo ariko ntimukwiye gushwana ku bwanyu mupfabye mwagombye kuba mupfa ko nta kintu mufite none murapfa ko mwamaze kuzuza ibintu mu rugo mushaka wabafasha kubimanagingo ariko ngenda mbona wagira ngo hari ibintu agaburira mu nda njyewe ntabwo byavamo ibintu byo kuzajya arya nk'uwicara ibigomba buri munsi reka ariko ntabwo nabishobora none ujya mu ikuriza wowe ntabwo ubona amata mafite nesaba kutarya nk'ibyo arya ntabwo twarabiriye nuko ushaje umwana wawe twarabiriye tugikoresha imbaraga nyinshi twarabiriye papa ku buryo hari ibiro icumi by'ibirayi ukabije nawe ibyo ngibyo ari wowe ndetse n'ababeshye si muri aha ngaha mba nabivuga ngoza ibiro icumi se by'ibirayi nibyo mu rugo duteka turi abantu bane sinzi ukuntu byose abihinduye ibiro icumi nk'aho ari njye nk'aho umwebwe aho kuba mu nzu yanjye ahubwo muba mu nda yanjye si ibiro icumi ngunda byo wiburana cyane niba ukuntu iyo dusangira akabyeri umanura amabenzi n'amaburushete niba ariko no mu rugo ubigenza haba harimo akantu k'akabazo gusa nyine njye mbona urugo ubu ruturakora nkajya ngo mu rugo wenda iyo ugezeyo ukoramo urimo ukiryamira ariko niba naho ugerayo ugahurutura gutyo cyaba ari ikibazo gikomeye noneho agahurutura mu kabari agahurutura mu byokezo agahurutura none se papa wowe nuko uri kumubona aha ngaha yigize marayika ntabwo uzi ingeso ze zinda afite aha ngaha uramutse uzibonye nawe wagira impuhwe nawe ntarwara mutunga mu nzu wayo w'iwawe none rero bana banjye mwese ndababyaye urugo ni ukubahana kandi urugo ni ugukundana urugo ni ugufashanya ngunda gusenya birababaza kandi natwe twagushyingiye umwana kugira ngo umubane umutere imbere bishobotse niba ubona ibintu byawe bimaze gufata urundi rugero kuko iyo itavuze umwe n'irivuga babiri birashoboka wagabanya ukagabanya ariko mukubaka umugore nawe wagandukira umugabo rwose agaca bugufi nawe ugaca bugufi mugafashanya nibwo muzagera ku iterambere rirambye ni ukuri sinyura mpamye kereka niyemera ko ari guhinduka nazongera kurya ibiryo bimera ku ntabwo ngunda wemera guhinduka rwose ndemera guhinduka ababyeyi wabibuje fani ni ukuri rwose umugabo waremera guhinduka si nakubwiye ko n'ubundi nzahinduka bivuga umwana wanjye ntakundi ntako ni uko nawe nabivuze rwose ndahinduka pe uhora ubivuga usanzwe usaba imbabazi buri munsi uhora usaba imbabazi nta na rimwe nawe ubona wahindutse bizemera mwubahane kandi mutane bugufi natwe turabona ngo tubagire inama ngo rero nyereke kuri tuwarete ngaho byagenda ibyana mu gituma reka kuri tuwarete ntacyo wabaye tukaba reka mbere nyine mu tambuka se ujye imbere nyine tugende ujyane neza reka amenye ko uri umugabo wawe tugende nyine dore uratambika hariya nyine tugera n'inyuma y'iriya nzu inyuma y'uruganda ugenda tutarabyumva ubwo natwe tubibonye kandi akaba yemera guca bugufi bizakunda
sanga yakanda yewe yewe nyamuna kubage papa fani umuntu n'umugere niko dufite mama we ndondere zagora n'ehetaziri sibe yivuze papa nombe ariko se nundi ntabwo ari ngiye mwari kubika barabiguha ese yera abadada ariko se ega wa mugabo ku mubaturanye yirigwa mwari ko ariyo mwari ndiye uri gutse asaba imbabazi ununsebeje koko icungu urji nayo se ko yinjya ubwirwa n'iki kibyo byo bari kugwa none se batabimpa yaravuye haratavuze ko agiye kutwakira ariko se wamukwe uko nta masuri ya kwabanye basi sahanya mumanye mushire hinya ndumva giye kigira ngo cyo cyasaba ibiryo na naho ngo ukimaza kunse bya mu kwihangana tukagera hariya hanze ugashaka kanyama byari bikuna ariko kwisavinga biba hantu hose haya shwe mu gikoro shoshoshi oya mu ndire kakirakana ko nakuzatore ariko bibi family mu rwose cyora sebeje wese uyu munsi asanga kwandira inyama gahondebera frere papa nuko byiriwa buri munsi no baturanye na yaja gahondebera ubu nanjye ngo ndaherekeje ngo ndaherekeje ntabwo dufite abakambere papa ntiyarushye niboneye